Muvandimwe nanone ndagushuhuje mu izina rya Yesu, Uwiteka aguhe umugisha. Nejejwe nuko nongeye guhura nawe muri uyu mwanya kugira ngo twongere kuganira ku ijambo ry'Imana, umutsima w'ubugingo, muri gahunda twatangiye ejo bundi twiga ku nsanganyamatsiko ivuga ngo ijambo ryahanuwe. N'ubundi rero ntabwo turi buze kujya hirya y'ibyo, nibyo dukomeza kuvugaho, kandi niteze ko Imana iri budufashe kugira ngo ijambo ryayo ridusobanukire. Ijambo ryahanuwe turi kurebaho, dufite umugambi w'uko tuzatinda mu gitabo cya Daniyeli ngo turebe ubuhanuzi bwa Daniyeli, tubashe kubuhuza n'ibiriho kubera yuko ari cyo Imana yadushimiye. Kandi dufite isomo ryiza ryo kuzirikana dufite muri uku kwezi kose. Ni isomo riboneka hahandi mu rwa mbere rwa Petero, mu rwa kabiri rwa Petero igice cya mbere umurongo wa 19, hatubwira ngo dufite ijambo ryahanuwe rirushaho gukomera, kandi muzaba mukoze neza nimuryitaho, kuko iryo jambo rimeze nk'itabaza, rimeze nk'itara rimurika ahacuze umwijima, rigakesha ijoro rikagezaho inyenyeri yo mu ruturuturu izabandurira mu mitima yacu. Iryo tara ni ryo dukeneye muri aka kanya, kandi turashaka kurireba nyine, ari ryo ryiswe ijambo ryahanuwe. Uyu munsi ni umunsi wa gatatu tugiye kuganira ku nsanganyamatsiko ivuga ngo igitabo cy'umuhanuzi Daniyeli. Umunsi tugiye kuganira muri rusange, tugiye gutanga introduction cyangwa se intangiriro ku byo tugiye kurebaho. Noneho tugiye kwinjira mu gitabo nyirizina, ariko reka tubanze tuganire gatoya ku gitabo cy'umuhanuzi Daniyeli. Ndagira ngo ko ari igitabo kibitse ukuri gukomeye, kandi ukuri kwakomejwe kurindwa n'Imana kugeza n'ubu. Reka mbere y'uko dutangira tubanze dusenge. Data wa twese uri mu ijuru, uri Imana ikomeye, nanone duhaye amahirwe kugira ngo tuganire ibyawe. N'ubundi nta bwenge dufite bwabasha kubisobanukirwa, keretse gusa Mwuka Wera wasezeranijwe yuko azatuyobora mu kuri kose, ari we utwigishije. Nuko rero dusoreza isezerano kuba tubwiye ko uzamuduha, maze njye n'uyu mwene data tubashe kumva ibyanditswe byera muri aka kanya. Niko gusenga kwanjye mu izina rya Yesu, amen. Igitabo cy'umuhanuzi Daniyeli, ukuri kwakomeje kurindwa n'Imana kugeza n'ubu. Ndagira ngo nkubwire ko atari impanuka kuba ibitabo byibasirwa kurusha ibindi muri Bibiliya ari ibitabo bibumbatiye ukuri kw'ingenzi Bibiliya yigisha. Ni umugambi wa Satani nyine, kandi ibi bitabo ndagira ngo nabyo mbikubwire. Burya Satani yibasira igitabo cyitwa Itangiriro, aracyanga cyane, kandi yibasira igitabo cya Daniyeli, ndetse akibasira n'igitabo cy'Ibyahishuwe. N'ibindi bitabo arabirwanya, ariko ibi byo abirwanya mu buryo bw'umwihariko. Kubera iki se? Kubera yuko bibumbatiye ukuri kw'ingenzi. Birazwi neza ko iyo urufatiro rudafashe inyubako yose ihirima, kandi ibi bitabo bifashe urufatiro rukomeye rwose. Gupfobya ibi bitabo rero ni ugupfobya Bibiliya, kandi ni urufatiro rw'ubuhakanamana buhawe intebe muri iyi si igeze ku ndunduro yayo. Ibyo ngibyo ndagira ngo mbikubwire. Mbese sinakubwiye yuko nagize amahirwe yo kwiga mu ishuri ryigisha iby'iyobokamana rya Alberta, nizemo siyanse n'iyobokamana, ariko igihe twigaga bagaragaza yuko hari imigabane ya Bibiliya igomba gusobanurwa ukundi, ndetse idafite agaciro nk'uko abantu b'Imana babyanditse babona n'Umwuka Wera. Mu buryo bw'umwihariko igitabo cy'Itangiriro barakirwanije cyane. Igitabo cy'Itangiriro kivuga Imana irema mu minsi 6, wa karindwi ikaruhuka. Kivuga byinshi, ariko abantu baragiye barakigoreka, bagaragaza ibikivugwamo mu buryo bw'umwihariko ibice 11 bibanza ko ari imigani, ko bikwiye gusobanurwa ukundi, ariko ni umugambi wa Satani nyine. Njya ntangazwa cyane igihe nigaga icyo gihe, naribajije ngo mbese abantu biga teoloji burya ni baba baragiye kwiga? Ariko Imana ishimwe yuko iyo umuntu w'Imana aciye bugufi akemera kwigishwa n'Imana ubwayo, abasha gusobanukirwa ukuri n'ikinyoma, itandukaniro ryabo. Maze kuvuga ko ari igitabo cy'Itangiriro, Daniyeli n'Ibyahishuwe. Mbese igitabo cy'Itangiriro kimeze gite? Genda ugisome, urasanga nikimara kuvaho
nta kindi kizakurikiraho uretse guhakana inyigisho y'irema. Ese uyu munsi ntabwo ubizi yuko hariho inyigisho twigishwa mu ishuri uhereye umwana akigera mu ishuri igendanye n'ubwihindurize, evolution theory, ya yindi igaragaza ko umuntu yagiye ava ku kantu gatoya agenda akura kugeza igihe umuntu abonetse. Ariko ni umugambi wa Satani wo guhakana yuko Imana iriho, Imana umuremyi w'ijuru n'isi n'inyanja n'amasoko. Nta kindi cyakurikiraho rero havuyeho igitabo cy'Itangiriro, kuko nta kindi gitabo ku isi gifite ubutumwa bwerekana aho inkomoko y'umuntu kuturuka, aho impamvu y'ibiriho iyo ari yo. Nta kindi kizakurikiraho kereka kwimakaza izo nyigisho zipfuye z'ubwihindurize. Mbese ni ikindi kihe cyakurikiraho uretse guhakana urufatiro rw'umuryango? Umuryango muri iki gihe ndagira ngo nkubwire yuko Satani abibasiye cyane, ntabwo ugifite formule. Igihe nigaga mu ishuri, mwigisha wacu yanyigishije ibyigisho bikomeye kandi ndatangara cyane, kuko bambwiye yuko muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika 55% z'ingo zishinzwe zitandukana. Ubu ngubu hagezweho divorce, hagezweho gutandukana, hagezweho kwicana kw'abashakanye. Urufatiro rw'umuryango rusa nkaho rudafite agaciro muri iki gihe. None se urufatiro rw'umuryango twarubwirwa n'iki turamutse tudasomye Itangiriro ngo tumenye icyo Imana yavugiye muri Adamu, maze Imana ikavuga iti si byiza ko uyu muntu aba wenyine, reka muremere umufasha umukwiriye. Uyu munsi gushakana n'inyamaswa biremewe, ndetse abantu bashaka uburenganzira kugira ngo ibyo ngibyo bigerweho. Abanyapolitike barabihirimbanira cyane. Uyu munsi kandi hagezweho yuko abagabo n'abagabo, abagore ku bagore babasha gushakana bakubaka ingo. Ariko ntabwo ari urufatiro rw'umuryango nshuti y'Imana, ahubwo urufatiro rw'umuryango rugizwe n'umugabo n'umugore, kuko Imana yabonye yuko Adamu atabaho wenyine, ariko ntabwo yamuremeye undi mugabo, ahubwo yamuremeye umugore. Aricyo gituma Adamu ubwe yamwise Eva, kuko ari we mugore nyine. Nshuti y'Imana, umuryango birakaze cyane uyu munsi, nawe genda ubyitegereze. Urasanga abanyapolitiki ari byo bavuga, urasanga gahunda zigezweho ku isi ari izo. Ndagira ngo nkubwire icyabaye vuba aha ngaha, habayeho amatora muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ibyo urabizi neza. Ariko kimwe mu byo perezida mushya yihutiye gukora ni ukwemerera abantu bihinduye ibitsina, icyo bita transgender. Transgender ni ukwihindura igitsina. Wavutse uri umugabo ariko ufite uburenganzira bwo kwihindura umugore. Ku gihe cya Donald Trump ntabwo abantu bari bemerewe kujya mu ngabo z'igihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ariko icyo Biden yakoze cya mbere ni ugushyigikira abo bantu kugira ngo binjire mu ngabo z'igihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ibyo ni ibintu biteye ubwoba. Akenshi ni ibintu bibera mu rwihisho, ntabwo tumenya iby'imibonano mpuzabitsina, ariko ubona leta z'isi, politike zibasiye cyane gusenya umuryango. Ndabivuga gutyo kubera ko urufatiro rw'umuryango turarusobanukiwe mu gitabo cy'Itangiriro. Imana idufashe dusobanukirwe n'uko Satani ari ku rugamba, kandi urugamba ruheruka rugeze mu mahina. None se kandi reka nongeye kwibarize, ninde watubwira ukuri kwerekeye isabato ubu yamaze gusiribangwa n'umubare munini w'abiyita abayoboke ba Yehova? Igihe tuvanyeho Itangiriro ntabwo twabisobanukirwa, kubera ko Itangiriro nyine igice cya kabiri gitangira kitubwira ko ijuru n'isi byaremwe mu minsi 6, kandi ku munsi wa 7 Imana ikaruhuka. Ngo uwo munsi Imana yarawejeje kandi wuha umugisha ndetse irawuruhuka. Nshuti y'Imana, isabato nayo nta kabuza yuko yakurwaho niba tuvanyeho igitabo cy'Itangiriro, kandi uwo ni wo mugambi nyine. Igitabo cy'Itangiriro kandi ndagira ngo nkubwire ko kiduha ishusho y'uko icyaha cyadutse mu isi. Ubu ngubu abantu ntabwo bazi ibijyanye n'inyigisho yerekeye icyaha na Satani, ariko igitabo cy'Itangiriro kirabisobanura. Ese icyaha cyaje mu isi gite? Ndetse tubasha kumenya n'uko Imana yashyizeho inama yo gucungurwa, maze umuntu wari wazimiye yongera kugarurwa. Ibi ni bya bindi ndavugaga bijyanye n'ihindagurika ry'uko umuntu yagiye ahinduka ubundi kugira ngo umuntu abe ahagaze uko nguko. Ndagira ngo mbishimangire ko Imana yaremye mu minsi 6, kandi ku munsi wa 7 Imana ikaruhuka. Ntabwo ari iminsi ihabanye n'iyo tuzi nk'uko bamwe babyibwira, kuko ijambo ry'Imana riravuga ngo buragoroba buracya. Umunsi ugizwe n'umugoroba kandi ugizwe n'igitondo n'amanywa. Nibyo bigize umunsi. Ni umunsi w'amasaha 24,
abibwira ko byahindutse, oya rwose ntabwo byahindutse, biracyari kwa kundi. Kandi nari ndi kuvuga yuko tumenye uko icyaha cyadutse mu isi, inzoka ya kera y'umwanzi na Satani ishuka ababyeyi bacu ba mbere kugira ngo bateshuke ku itegeko ry'Imana, maze bakora ku byabuzanijwe. Ndagira ngo mvuge ko kiriya giti kimenyekanisha icyiza n'ikibi ubwacyo ntabwo kirimo icyaha, ahubwo cyari instrument de mesure, cyari ikigero cyo kwerekana yuko Imana yaremanye umuntu umudendezo, dore ko ibirego Satani yareze Imana uhereye kera kose ari uko Imana itwaza igitugu. Byari ngombwa rero ko mwene muntu Adamu na Eva bahabwa urugero rwo kuko bafite umudendezo wo guhitamo bakwiye kuyoboka, kandi cyari kiriya giti. Nuko rero bakoresha umudendezo wabo bayoboka Satani. Ariko nubwo byagenze gutyo, ejo narabivuze yuko Imana yatanze igisubizo, maze ntama w'Imana ukura ibyaha by'abari mu isi aratamba. Ibi ngibi byakomeje kubwirizwa uhereye muri Edeni nyine, maze Adamu na Eva batamba igitambo cya mbere kivusha amaraso, cyarengurizaga kuzaducungura ari we Yesu Kristo. Imana ihabwe icyubahiro. Ndavuga no ku gitabo cy'ibyahishuwe. Reba uburyo igitabo cy'ibyahishuwe kiduhishura Yesu Kristo byuzuye, kikamwerekana mu buryo bwuzuye nk'umutambyi wacu mukuru, umugabo wo guhamya ukiranuka, imfura yo kuzuka, utwara abami bo mu isi, kandi umuneshi mu ntambara ikomeye. Kandi ikintu kinezeza cyane ni uko adukunda. Ugenda usome igitabo cy'ibyahishuwe igice cya mbere uhereye ku murongo wa 4, wumva uko Yohana amuvuga. Aradukunda nshuti y'Imana. Ni icyo ngicyo igitabo cy'ibyahishuwe gihishura. Ni umutambyi mukuru wacu Yesu Kristo, umugabo wo guhamya ukiranuka, imfura yo kuzuka, utwara abami bo mu isi, ni umuneshi ntabwo ajya atsindwa. Kandi ikinejeje kuruta ibindi, aradukunda. Ongera wite ku mwihariko w'ubutumwa bwacyo rero, ubutumwa bwerekana gukora kwa Satani muri iki gihe giheruka. Erega nicyo kiduhishurira ibihe turimo n'ubuyobe bwa Satani bwadutse mu isi, kandi uzasobanukirwa muri cyo itandukaniro riri hagati yo kuramya k'ukuri no kuramya gupfuye. Nubwo abantu bose bafite ishusho yo kuramya, ariko bose burya ntabwo ariko baramya Imana, baba babizi cyangwa batabizi. Ariko ikiruta ibindi mu by'igitabo cy'ibyahishuwe kitubwira ni uko tumenya iherezo ry'intambara ikomeye no gutabarwa k'ubwoko bw'Imana n'umurage abera bazahabwa. Turi mu ntambara ikomeye, intambara yatangiriye mu ijuru ikomereza mu isi, ariko igitabo cy'ibyahishuwe kitwishura yuko bitazahora gutya. Hari ubundi buzima nyuma y'ubu buzima. Imana iri hafi kwimika ubwami bwayo, kandi ubwami butazabamo icyaha n'ingaruka zacyo. Amagambo nsoma mu gitabo cy'intambara ikomeye, ahari umaze kukimenyera kuko kivuga kenshi kino gitabo. Baranditse ngo ntabwo byashoboka, ntabwo byakunda kubaho udahura n'imvugo isesereza n'inyigisho ziyobya no gushidikanya n'ibyorezo muri iki gihe cy'ubuhemu. Ntabwo byakunda nyine kubera ko Satani ari wo mugambi we, kandi amaze igihe mu ntambara. Buriya rero tuburama igihe gitoya, ndetse iyo umuntu agejeje imyaka 70 aba yamaze kurama rwose. Ariko Satani amaze imyaka irenga 6,000 ari mu ntambara. Ni umurwanyi wa kera, ni umusaza wa kera usobanukiwe iby'intambara. Rero ntabwo byakunda nyine kubaho tudahura n'izi nyigisho ziyobya, gushidikanya, ibyorezo n'ibindi n'ibindi. Satani afite ibishuko. Ijambo nararivuze ejo nubwo ntatanze igihamya. Satani afite ibishuko bya buri rwego rwose rw'abantu. Burya waba ukomeye, waba umunyabwenge, waba uwize teoloji, waba uwiyita umuswa utarageze mu ishuri, burya buri wese afite ibishuko byo ku rwego rwe. Satani afite ibishuko bya buri rwego rwose rw'abantu. Ategesha abatarize amashyengo cyangwa se amazimwe. Burya hari abantu bakunda kwibera mu mashyengo n'amazimwe. Naho rero ku bantu bizeho ntabwo ari aho abateza, ahubwo abateza impaka mu bya siyanse n'intekerezo z'ubucurabwenge. Bajya muri za filozofi twarebye ubushize, bakajya muri siyanse, bakageranjura, maze bakaza kugwa ku bindi bintu bidahuje n'ukuri kw'ijambo ry'Imana. Icyo abagamije ni ugutuma ibyanditswe byera bitiringirwa cyangwa biteshwa agaciro. Uwo ni wo mugambi wa Satani. Ndetse no ku rubyiruko nshuti z'Imana, bagenzi banjye, urubyiruko rudafite ubumenyi buhagije abateramo gushidikanya ku byerekeye amahame shingiro ya Gikristo. Turabizi ko umubiri wacu nawe ari uko uteye. Hari igihe umuntu ageramo akumva ariyumva, ndetse akagendera ku guhabana n'amatwara ya sosiyete.
urubyiruko rugendera muri ako kaga maze rukayoba rwose, rukagendera kuko rwiyumva. Inshuti y'Imana, ubwo buhemu bw'urubyiruko budafite ishingiro bugira ingaruka zikomeye. Benshi batangira kunenga kwizera kwa ba sekuru no guheza mwuka baherwa ubuntu. Benshi bari barasezanye mu mibereho yabo kuzubaha Imana no kubera ab'isi imigisha, bagasigara bagengwa no gukiranirwa. Abiringira bose intekerezo zuzuyemo ubwibone bwa muntu, kandi bakiyumvamo ko bashobora gusobanura ubwiru bw'Imana, maze bakibwira ko bagera ku kuri batabikesha ubwenge bwa juru. Bene abo ngabo bafatwa mu mitego ya Satani. Nta kabuza, nta kindi cyakurikiraho. Wo ni umurimo wa Satani kandi arambaye. Nkunda no magambo Testimonies to Ministers, ipaje 114, bihamya ku bagabura. Mwanditsi yaranditse ngo igihe ibitabo bya Daniel n'ibyahishuwe bisobanukiye abizera neza, igihe wize by'umwihariko igitabo cya Daniel n'ibyahishuwe, abo bizera bagira imibereho mu by'iyobokamana itandukanye cyane n'iyo basangana. Kandi uwo ni wo mugambi w'ubu butumwa ntwaye, ni ukugira ngo ugere ku mibereho itandukanye n'iyo usanganwe. Bazahabwa kurabukwa imiryango ikinguye yo mu ijuru, ku buryo umutima, ubwenge bizashimishwa n'imico abantu bose bagomba kugira ngo basobanukirwe neza n'umugisha uzahabwa abafite imitima iboneye. Muntu w'Imana, igitabo cy'ibyahishuwe gishura neza urugendo rw'abana b'Imana, ndetse n'igitabo cya Daniel kigahishura uko abana b'Imana bakwiriye kubaho, ndetse n'umugabane ubategereje. Imana igufashe njye nawe kugira ngo tubikunde, kandi tuze dufite umutima uciye bugufi, kugira ngo Mwuka Wera twigishe. Ndi kwivugira igitabo cya Daniel uyu munsi, kandi nicyo nshaka gutindaho. Burya nacyo cyanyuze mu mpatanwa zikomeye. Ndagira ngo mbanze nkubwiye ko igitabo cya Daniel ari igitabo cy'ingenzi. Ni igitabo kigomba gusobanuka. Ni igitabo gifite umwihariko, kuko gihuriza hamwe isezerano rya kera n'isezerano rishya. Mbese wari ubizi? Iki gitabo cya Daniel ni igitabo cya 27 mu isezerano rya kera. Gifite ubutumwa bwenda guhura neza n'igitabo cya 27 mu isezerano rishya, aricyo cyitwa ibyahishuwe. Ni igitabo gihuriza hamwe isezerano rya kera n'isezerano rishya. Si uko aricyo gisoza isezerano rishya bambe rya kera, kubera ko isezerano rya kera rigizwe n'ibitabo 39, ahubwo binyuze muri Daniel, binyuze muri uyu mugaragu w'Imana Daniel, Imana yahishuye umwaka Mesiya yagombaga gupfiramo, kandi arakomeza kugeza ku kugaruka kwe. Tugitegereje mu magingo aya ngaya. Rero igitabo cya Daniel ntabwo gitinda mu bihe bya kera gusa nk'uko ba Maraki bahanuye, uretse ko Maraki nawe yigeze avuga ku by'igihe cy'imperuka, avuga iby'umunsi utwika nk'itanura, nk'uko abandi bagiye bavuga iby'icyo gihe b'abahanuzi. Ahubwo cyo kiragenda kikavuga ku mwaka nyawo mwene muntu yagombaga gucungurwamo. Kandi ntabwo kivuga ibyo gusa byo gucungurwa k'umuntu, ahubwo kiragenda kikavuga Kristo agaruka akarokora intore ze, icyaha kigacika burundu, ugucungurwa kuzuye kugezweho. Ariko ingingo rusange y'iki gitabo ni uguhishura ububasha bw'Imana. Ni ububasha bw'Imana ifite ahazaza mu biganza byayo. Kidufasha gusobanukirwa n'uko Imana yo ifite ijambo rya nyuma ku bibera munsi y'ijuru. Dushobora kubona abahanga bakora ibyo bashatse, abasayantisi bakajya muri laboratwari bagakura nk'ibi birwara bikomeye birimbura isi batagize icyo bitaye. Ariko ndagira ngo mukomeze umutima, burya Imana niyo ifite ijambo rya nyuma kubera munsi y'ijuru. Irabyemera kugira ngo Satani agaragaze ububi bwe, kugira ngo ibyaremwe byose, ari twebwe abatuye kuri ino si yitwa tere n'abatuye ku yandi mazi ataracumuye, basobanukirwe no kugira neza kw'Imana ndetse n'ububi bwa Satani. Igitabo rero cya Daniel kidushimangirira yuko Imana ifite ijambo rya nyuma kubera ku isi, kandi gishura ibyiringiro bikomeye by'uko Mesiya azimika ubwami bushya, ari byo bizaba umusozo w'imivurungano yuzuye isi, izasimburwa n'ubwami bw'amahoro mu ngoma ya Kristo n'abo yacunguye. Uwo ni wo mugambi w'igitabo cya Daniel, kandi nicyo tugiye kumara igihe turebana muri uku kwezi kose kwa kabiri. Daniel, ndagira ngo mubwire ko iki gitabo aricyo cyarushije ibindi kwibasira. Igitabo cy'itangiriro cyaribasiwe n'ibyo, igitabo cy'ibyahishuwe cyaribasiwe, ariko byibasiwe mu bundi buryo, mu buryo buri indirect, mu buryo buziguye. Ariko igitabo cya Daniel cyo ndagira ngo tugende turebe ukuntu cyibasiwe,
kugira ngo uku kuri kwahuranya amateka y'isi tutabasha kumenya, cyibasiwe kuruta ibindi. Abahinyura bagapfobya ubudahangarwa bwa Bibiliya bibasa igitabo cya Daniyeli nyine. Benshi bafata iki gitabo cya Daniyeli nk'icyanditswe mu kinyejana cya kabiri. Ubu ni uburyo bwa mbere kibasiwemo, maze ibi bigapfobya ibicyanditsemo uko byakabaye. Ariko nubwo bimeze bityo, igitabo cya Daniyeli ni igitabo cy'ingenzi cyane ku muntu wese wifuza gusobanukirwa n'ubuhanuzi bwa Bibiliya. Hatabayeho gusobanukirwa iki gitabo cya Daniyeli, ndagira ngo nkubwire ko byaba bigoye rwose gusobanukirwa igitabo cy'Ibyahishuwe. Kandi igitabo cya Daniyeli ni urufatiro rw'igitabo cy'Ibyahishuwe, bisa nk'aho ari intangiriro, maze ikindi kikaza kije gukompleta ibyo igitabo cya Daniyeli kitavuzeho. Rero igihe urwanije igitabo cya Daniyeli, burya uba urwanije igitabo cy'Ibyahishuwe ndetse mu buryo budasubirwaho, kuko igitabo cy'Ibyahishuwe ari umwuzure w'igitabo cya Daniyeli. Mbere y'uko ngera mu ntambara iki gitabo cyahuye nacyo, reka mbanze mvuga amateka azengurutse igitabo cya Daniyeli. Mbese ni ayahe mateka azengurutse igitabo cya Daniyeli? Igitabo cya Daniyeli cyabonetse gite? Igitabo cya Daniyeli dutangira kitubwira iby'umwami Yehoyakimu wari uri ku ngoma, maze aterwa n'umwami Nebukadinezari wo mu bwami bwa Babuloni. Kandi gisoza kitubwira yuko Daniyeli yeretswe iyerekwa ritangira muri Daniyeli igice cya 10 kugeza igice cya 12 ku ngoma y'abami b'Abaperesi, y'ubwami bw'Abaperesi. Ni ukuvuga ngo cyanditswe muri ibyo bihe byose, ubwami bwa Babuloni n'ubwami bw'Abaperesi. Ariko hari amateka dukwiriye kuzirikana cyane. Icya mbere ni uko byari mu bwami bw'umuvurungano, nk'uko maze kubivuga, ubwami mu mivurungano. Kino gitabo cya Daniyeli cyanditswe mu gihe kiri hagati y'umwaka wa 305 na 530. Nicyo gihe cyanditswe hagati ya 305, igihe Nebukadinezari yateraga ubwami bwa Babuloni, ndetse na 530 mu gihe cy'ubwami bw'Abamedi n'Abaperesi. Cyambukiranya ubwami bwa Babuloni n'ubw'Abamedi n'Abaperesi bigaruriye Ubuyuda n'i Yerusalemu. Kandi Daniyeli yakurikiranye n'amateka yose, dore ko yari ari mu butware bukomeye, yari premier ministre, yari minisitiri w'intebe, haba mu bwami bwa Babuloni ndetse no mu bwami bw'Abamedi n'Abaperesi. Yari umugabo ufatika rero ku buryo azi amateka menshi. Ubu bwami bwo mu mivurungano, Isirayeli n'Ubuyuda byari amahanga ashyamiranye mu gihe cyo gukomera ku bwami bwa Egiputa, Ashuri ndetse na Babuloni. Iki ni icya mbere tubasha kubimenya tugiye gusoma igitabo cya mbere cy'abami, tukareba amateka ya Salomo n'uko ingoma ye yagenze. Yaje kwigomeka ku mana Salomo, maze ngo agushwa n'abagore kubera ko yashatse abagore benshi b'abanyamahanga. Maze Imana iravuga iti, rero ubwo witandukanije n'uburinzi bwanjye, nta kabuza yuko ishyanga rya Isirayeli rizagerwaho n'akaga. Maze ku ngoma ye, igihe yasimburwaga n'umuhungu we witwa Rehobowamu, ubwami bw'Abisirayeli bwigabanyamo ibice bibiri. Maze kubera ngo Imana yari yasezeranye isezerano na Dawidi ko atazabura uzamusimbura, Imana isigariza Dawidi ubwami bubiri, ubwami bw'Abayuda ndetse n'ubwami bw'Ababenyamini. Maze indi miryango 10 isigaye y'Abisirayeli yigarurwa n'umugaragu wa Salomo, kuko Imana ariko yabishatse nyine, witwaga Yerobowamu. Maze kandi aho havutse amahanga abiri, ishyanga ry'Abayuda n'ishyanga ry'Abasamariya. Bitwa Abasamariya kubera ko bari bafite kapitali i Samariya. Abayuda bo basigaranye kapitali i Yerusalemu nyine, ariko bari Abisirayeli bose. Igihe rero Daniyeli yari ariho, kino gitabo cyandikwa, cyari igihe amahanga y'Abayuda, ishyanga ry'Abayuda n'ishyanga ry'Abisirayeli batavugaga rumwe rwose. Kandi iyi Babuloni mvuga nayo yahoze ari ubwami bukomeye bwari bwarigaruwe n'ubwami bw'Abashuri. Buriya mbere hari hakomeye ubwami bw'Abashuri. Icya mbere habanje gukomera ubwami bwa Egiputa. Ubwami bwa Egiputa buragenda burasagamba rwose, tuzi uko ndetse bwibasiye ubwoko bw'Imana, bubukoloniza mu myaka irenga 400. Nyuma yaho Imana yaje kuzamura ubwoko bwa Isirayeli, cyane cyane ku ngoma ya Salomo. Abami bose baramukeza, kandi nyuma yaho ubwami bw'Abashuri bwaje kuzamuka ndetse burakura cyane. Ariko nyuma yaho ubwami bwa Babuloni bwaje kwigaranzura ubwami bw'Abashuri, kuko bigeze mu cya muri 612 Nabopolassari ni umwami
w'ab'i Babuloni afatanije n'Abamedi yagose umurwa w'Abashuri ari wo Niniwe. Niniwe imaze gufatwa, Abashuri batangiye guhenebera, maze ingabo z'Abashuri zinyagwa imijyi y'i Harani muri 610. Ashuri rero yagiranye ubufatanye na Egiputa, maze yemeza kurwanya Babuloni, ishaka gusubirana umurwa wayo, ariko ntabwo byakunze. Ariko muri icyo gihe Farawo Neko wayoboraga ubwami bwa Egiputa yari ahanganye n'ingabo z'Abayuda zari ziyobowe na Yosiya. Yosiya ni umugabo mwiza cyane, ndongera kumugarukaho mu kanya. Yosiya yaguye muri uru rugamba, kandi Abashuri nabo birangira babaye ingabuzwa mu leta z'Abanyababuloni. Ashuri nayo yaje gutsindwa. Yehowahazi ni umuhungu wa Yosiya, yasimbuye se ku ngoma, ariko ayobora amezi 3 gusa, kuko aho Farawo Neko yahindukiriye avuye i Harani gutera, Yehowahazi yahise ajyanwaho umunyago muri Egiputa, maze asimbuzwa umuvandimwe we witwaga Eliyakimu, ashyizweho na Farawo Neko nyine. Ubuyuda nabwo kandi bwahindutse ingabuzwa mu leta ya Egiputa. Nuko ibintu bikomeza kuba mu muvurungano gutyo. Bigeze muri 615, wibuka ko nageze muri 609. Bigeze muri 605, Egiputa yari ikomeje kugerageza kwigarurira ibice bisigaye by'ubwami bw'Abashuri. Maze muri uyu mwaka 605, mu mirwano yabereye ahitwa Karikemishi, Babuloni itsinda Egiputa ruhenu, maze nayo irayigarurira. Egiputa n'Ubuyuda bijya mu maboko ya Babuloni, kuko nyine Ubuyuda bwari buri mu maboko ya Egiputa muri icyo gihe. Uyu Nabukorasari nawe yarapfuye, maze asimurwa n'umuhungu we witwa Nebukadinezari wayoboye izi ngabo za Babuloni. Kino gitero cy'Ikarikemishi cyari kiyobowe n'umujenerali witwa Nebukadinezari, kandi niwe waje gusimbura se ku ngoma, maze ategeka ubwami bwa Babuloni. Aya ni amateka dukwiye kuzirikana. Igihe kandi yari asubiyeyo, uyu Nebukadinezari yanyuze i Yerusalemu, arahabota nk'uko igitabo cya Danieli gitangira kibitubwira, 20 ibanza y'iki gitabo, yuko Nebukadinezari yagose Yerusalemu. Kandi iki gitabo cya Danieli nicyo kitubwira ko yatwaye benshi b'iminyago, ndetse hari harimo Danieli, Azariya, Hananiya ndetse na Mishayeli, abasore bakomokaga mu muryango w'ibwami. Tuzagarukaho ejo tuzabavugaho bano basore, Danieli, Azariya, Hananiya ndetse na Mishayeli. Iki ni icyambere cy'ubwami mu mivurungano, gutera kw'amahanga, kudusubiranamo ko bahoze ari bamwe, ari ishyanga rya Isirayeli ry'imiryango 12 n'ibindi n'ibindi. Ariko icya kabiri nshaka ko tuzirikana mu mateka azengurutse kino gitabo cya Danieli, ni ukuzirikana ububyutse bwo ku ngoma ya Yosiya. Habayeho ububyutse ku ngoma ya Yosiya. Ubwami bw'Abayuda, ubwami bw'Abisirayeli bwageza ubutandukana n'Imana rwose, batangira kuramya ibigirwamana. Genda usome igitabo cy'Abami cya mbere ndetse n'icya kabiri, wongere usome igitabo cy'Abami cya kabiri ndetse igitabo cy'ibyo ku ngoma cya mbere n'icya kabiri. Uraza gusobanukirwa ukuntu bagiye batandukira bagacumura ku Mana. Ariko igihe cyarageze, uno mwami witwa Yosiya aravuka kandi atwara ubwami. Uyu mwami witwa Yosiya yategetse muri 640 kugeza muri 609. Ndagira ngo ubwire yuko mbere ya Kristo babaraga bamanuka, ntabwo babaraga bazamuka. Oya, birumvikana ko yategetse imyaka igera kuri 31. Nabwo ubu bwami bwa Yosiya ni ubwami, ikintu cy'ingenzi cyane cyabaye mu mateka ya Isirayeli tukwiye kuzirikana. Igihe Yosiya yari ku ngoma, Isirayeli yagize ububyutse mu by'umwuka mu buryo bukomeye. Isirayeli yagize ububyutse. Yosiya ni umwuzukuruza wa Hezekiya, kandi ni umuhungu, uyu Hezekiya akaba yari umuhungu umwuzukuruza wa Hezekiya. Hezekiya yategetse muri 715 kugeza muri 699 mbere ya Kristo. Dusobanukiye amateka ya Hezekiya mu buryo butoya, kubera ko ari umwe mu bami bagiriwe umugisha n'Uwiteka, bakamenyeshwa igihe cyo gupfa kwabo, kandi Imana yamubwiye ngo mwongere ikindi gihe cyo kurama, hiyongeraho indi myaka 15 nubwo yayikoresheje nabi. Ariko Hezekiya nawe yabaye umwami mwiza mu bami bamubanjirije n'abamukurikiye, kuko yagendeye mu bushake bw'Imana, nubwo yaje guteshukaho gato nyine muri icyo gihe cyo kongerwa, mu gihe yongerewe cyo kurama. Umuhungu wa Hezekiya rero ari we Manase. Manase nzamuvugaho igihe tuzaba twiga igice cya 9 cya Danieli. Uyu muhungu witwa Manase n'umuhungu we wundi witwa Amoni. Umuhungu wa Manase witwa Amoni
ntabwo babaye abami beza. Aba nyine nibo basimbuye Hezekiya. Hezekiya yasimbuwe na Manase kandi Manase asimburwa na Amoni, ariko ntabwo babaye abami beza, ahubwo baranzwe n'ubuyobe bukabije no kwinjiza ibigirwamana mu Buyuda, bigomeka ku Mana ya Isirayeli. Ariko igihe Yosiya yari agiyeho, bivuze yuko ari umuhungu nyine waje bwa nyuma ya Amoni, ni umuhungu wa Amoni. Igihe Yosiya we yaje ubwami, yaje atandukanye nabo kuko yagenderaga mu bushake bw'Imana. Yosiya ni umuntu wo kuzirikana cyane. Yosiya yagiye ku ngoma afite imyaka 8 gusa. Amateka yaratangaje cyane, kandi amaze kugira imyaka 18 dusoma ko hariho umutambyi witwa Hilukiya waje kuvumbura igitabo cy'amategeko mu rusengero rw'Imana, dore ko kubera kuramya ibigirwamana ibintu byose byari byarasambaguritse, maze Yosiya ahita asubizaho gahunda yo gusenga, asubizaho isezerano ry'Imana, bongera kuziririza Pasika itaraherukwaga, kandi basenya ingoro z'ibigirwamana mu gihugu. Genda ubisome mu rwa kabiri rw'Abami igice cya 22 ndetse n'igice cya 23. Yeremiya umuhanuzi tuzi cyane, uyu nguyu yabayeho muri icyo gihe cya Yosiya, kandi umwami yari afite imyaka 21 ubwo uyu mugabo witwa Yeremiya yahamagarirwaga kuba umuhanuzi. Yeremiya yakomeje guhanura kugeza igihe umwami Yosiya yari inshuti ye magara apfiriye muri 609, kandi Yeremiya arizwa cyane bikomeye no kubura umuntu w'ingenzi kuko yatanze afite imyaka 39 gusa. Twabonye ko yafashe ubwami afite imyaka 8, kandi twabonye ko yatetse muri 640 kugeza muri 609, bivuze ko ari imyaka 31. Wongeyeho rero imyaka y'ubukuru yari afite mbere y'uko ategeka, yapfuye afite imyaka 39 gusa. Buri rimwe na rimwe Imana ijya yemera yuko abantu bayo bagenda atari uko ari abanyabyaha, ahubwo ari uko ibyemeye nyine. Ni ikintu cyo kuzirikana cyane rero. Undi muhanuzi tuzirikana muri aya mateka ni umuhanuzi witwa Ezekiyeli. Ezekiyeli nawe yabayeho mu gihe kimwe n'umwami Yosiya ndetse n'umuhanuzi Yeremiya. Ezekiyeli yari umutambyi w'imyaka 39. Buri Ezekiyeli yari umutambyi kandi akaba n'umuhanuzi. Muri 597 yari umutambyi ufite imyaka 39. We na Yeremiya rero, Danieli n'inshuti ze bunguwe cyane n'ububyutse bwa Yosiya, kubera yuko Danieli nawe yakuze mu gihe Yosiya yari ahari. Ubu bubyutse bwabateguriye kuzajyanwa mu bunyage ubwo Yerusalemu yasenyukaga. Niyo mpamvu turi kwiga aya mateka. Imibereho ya Danieli tubona muri Babuloni n'Ubuperesi ntabwo twashidikanya ko ari umusaruro ukomeye w'ububyutse bakiriye mu minsi ya Yosiya, ubwo ubwoko bw'Imana bwari bwarahindukiriye Imana nyine. Ndagira ngo dutekereze kuri ihuriro rya Danieli n'abandi bahanuzi. Maze kubisoma ko Danieli yabayeho mu gihe kimwe n'umuhanuzi Yeremiya ndetse na Ezekiyeli. Aba bose bari Yerusalemu ubwo igitero cya Nebukadinezari cyazaga kikajyana Danieli n'inshuti ze i Babuloni. Muri 605 nabivuze, Danieli yari umwana w'ingimbi ugeze mu myaka 15 cyangwa 14. Kandi muri uyu mwaka Yeremiya yari mu mwaka wa 22 w'umurimo we wo guhanura. Ugenda ubisome muri iyo gice cya 1 umurongo wa 1 kugeza wa 2. Ezekiyeli we yari afite imyaka 30 muri 562 mbere ya Kristo. Bityo rero muri 605 ibi biba yari mu kigero cy'imyaka 22 y'ubukuru. Aya mateka ngenda nayo yasomye muri Ezekiyeli igice cya 1 wumve itangiriro ry'iki gitabo cya Ezekiyeli kigusobanurira Ezekiyeli n'ukuramaho. Aba bose rero ni abantu babayeho mu bihe bimwe kandi basangiye amateka y'imvururu zaranze ishyanga ryabo muri icyo gihe. Danieli afitanye isano ya bugufi n'aba bahanuzi babayeho mu gihe kimwe. Ikindi kijya kibazwaho ni amatariki n'umwanditsi nyawe w'iki gitabo. Bivuze yuko bamwe bibwira yuko cyanditswe mu kinyejana cya 2. Dushingiye ku bivugwa mu gitabo bwacyo, ndagira ngo shimagire ko nta gushidikanya yuko Danieli we mwanditsi nyawe w'igitabo. Umwanditsi arabwirwa ku iherezo muri Danieli igice cya 11 umurongo wa 4 ati, nuko Danieli bumba igitabo. Danieli bumba igitabo bivuze ngo ni Danieli ubwe wanditse iki gitabo. Marayika aramubwira ati bumba igitabo. Shimira ubuhamya bukomeye bwa Yesu. Burya abandi dushobora kubibeshya ariko Yesu yarabivuze. Maze muri Matayo igice cya 24 umurongo wa 15,
ndetse n'amagambo yasubiwemo na Mari ku gice cya 13 umurongo wa 14 aravuga atari kubwo muzabona ikizira kirimbura cyahanuwe n'umuhanuzi Danieli gihagaze aheru. Ndetse umurongo uravuga ngo bisoma byitondere, Yesu Kristo ntabwo ashidikanya ku buhanuzi bwa Danieli, ndetse avuga yuko Danieli ubwo ari we wabihanuye. Yesu rero niwe muhamya uhebuje w'iki gitabo ko cyanditswe na Danieli ubwe, kandi ndagira ngo mubwire inshuti y'Imana, iri ni irarika rikomeye rya Yesu inshuti yacu, agereranya hafi na hafi biri mu gitabo cya Danieli n'ibizabaho mu gihe cy'imperuka. Mbese ibi byanditse hehe? Muri Mata igice cya 24 ni ubuhanuzi bwerekeye igihe cy'imperuka bwa Yesu bwe, Imana mu butatu, umwami w'ijuru n'isi n'inyanja n'amasoko, umucunguzi wacu. Yahanuye ibizaba mu gihe cy'imperuka, kandi ntabwo yabitandukanije rwose n'ibyahanuwe na Danieli. Ndetse araduha referanse ngo tugende turebe niba ikizira cyahanuwe n'umuhanuzi Danieli gihagaze aheru, tumenye yuko igihe gisohoye, yuko Kristo ari hafi kuza. Ni amahirwe yanjye nawe rero, kandi ni inshingano yacu kwita ku butumwa buboneka muri iki gitabo, kuko ari icyifuzo cy'umukunzi wacu Yesu Kristo, wowe ibyiringiro byacu bishingiyeho. Aratubwira ati musome Danieli murusheho gusobanukirwa n'igihe cy'imperuka. Imana ibidushoboze. None si ibijyanye n'igihe cyo cyandikiwe, birumvikana Danieli yabayeho mu kinyejana cya 6 mbere ya Kristo, ntabwo yabayeho mu kinyejana cya 2. Mu kinyejana cya 3 nyuma ya Kristo hari umupagani w'umucurabwenge witwa Porphyry, wabayeho muri 234 kugeza muri 305 nyuma ya Kristo nyine. Niwe waje anyuza ko igitabo cyanditswe mu kinyejana cya 6 mbere y'ivuka rya Yesu. Yaraje arabivuguruza, ahubwo aravuga yuko cyaba kitigeze cyanditswa na Danieli. Bibiliya ntagatifu, Bibiliya ikoreshwa n'itorero ry'abakatolika, Kiliziya Katolika, bafite Bibiliya iruta iyacu. Nusoma igitabo cya Danieli nacyo ugasoma ijambo ry'ibanze ryayo, igaragaza ugushidikanya kuri izi ngingo zombi. Igaragaza gushidikanya k'umwanditsi w'igitabo, kandi igaragaza gushidikanya kw'igihe cyandikiwe. Impaka nyinshi zongeye kubyuka mu kinyejana cya 17, nazo zigaragaza ko igitabo cya Danieli cyanditswe n'abayuda b'Amakabe mu 166 mbere ya Kristo. Urumva ko bihabanye rwose n'uko Danieli yabayeho mu kinyejana cya 6. Ariko nshuti y'Imana, uku ni kwa kurwanwa kw'igitabo nyine kugira ngo kivuguruzwe. Mbega ukuntu Satani yibasiye igitabo cya Bibiliya, kandi mu buryo bw'umwihariko igitabo cya Danieli. Ariko Imana ishimwe ko tugifite uyu munsi, kandi aya mateka ndi kuvuga ni ukugira ngo ukigirire icyizere, ni ukugira ngo wongere kumva Imana ikuvugisha muri cyo. Umugambi wishe nyuma y'uko kwigizayo igihe cyo kwandikwa kw'iki gitabo ni uguhinyura ubushobozi ndengakamere bugikubiyemo. Abakristo b'indahemuka ndetse n'abayuda bo bemera imbaraga iboneka mu byanditswe byera, kandi bemera ko iki gitabo cyanditswe guhera muri 605 kugeza muri 536 mbere ya Kristo. Nicyo gihe iki gitabo cyanditswemo, ndetse cyandikwa mu gihe cy'umuhanuzi ubwe Danieli. Bityo rero umuhanuzi nyawe akaba ari Danieli. Ni uko kuko abakristo b'indahemuka bikomeza ku byanditswe byera babibona. Kandi n'idini y'Abayahudi, Judaism, idini y'Abayahudi bo muri Israel, nabo babyemera gutya kuko bemera umugabane w'isezerano rya kera cyitwa Bibiliya. Aya matariki maze kuvuga 605 kugeza muri 536 mbere ya Kristo akomoka hehe? Akomoka mu byabaye ku ngoma z'abami b'Ubuyuda. Maze kusubiramo gakeya tukayasanga mu ngoma z'abami b'i Babuloni ndetse n'ubwami bw'Ubuperesi. Amateka bihamya neza, turabisobanukirwa iyo dusomye ngo byabayeho ku ngoma ya Yehoyakimu, tugasoma ibyabaye ku ngoma ya Nebukadinezari, tugasoma ibya Kuro, tugasoma ibya Dariyo. Bidufasha kumva neza igihe nyacyo igitabo cyandikiwe. Yehoyakimu, Nebukadinezari ndetse na Kuro badufasha kubona neza amatariki nyayo avuga mu mateka yanditswe, kandi igihe nyacyo Danieli yandikiye n'iki gitabo. Nshuti y'Imana, nta gushidikanya, niba waragize amahirwe ukagera mu ishuri ukiga ubwami bw'Abasiriya, ukiga ubwami bw'i Babuloni, ukiga ubwami bw'Abamedi n'Abaperesi, Abagiriki, ndabizi neza ko uzabona ibihamya byinshi bikwereka yuko igitabo cya Danieli ari cyo kwiringirwa.
nanone hari ikindi kibazo kijya kivuka, ni ikibazo kijyanye n'umwanya igitabo gishyirwamo mu byanditswe byera. Mbese gishyirwa mu buhe mwanya? Abize ibijyanye n'imiterere ya Bibiliya bazi yuko Bibiliya igizwe n'ibice bitandukanye. Igice cya mbere kigize Bibiliya ni igice cy'iby'amategeko, ni ibitabo by'amategeko byanditswe na Mose bitanu bibanza, uhereye ku gitabo cy'Itangiriro ukageza ku Gutegeka kwa kabiri. Kandi barabizi neza yuko hakurikirwa n'ibitabo bivuga amateka y'ubwami, uhereye ku gitabo cya Yosuwa ugakomeza ukageza mu bitabo cy'ibyo ku ngoma, oya ariko uraharenga ukageza ndetse no muri Yobu. Kandi bavuga iby'ibitabo by'ibisigo, ibitabo biri poetique, igitabo cya Yobu, igitabo cya Zaburi, igitabo cy'imigani, bakavuga n'igitabo cy'abahanuzi, uhereye ku gitabo cya Yesaya ugakomeza ukageza ku gitabo cya Malaki. Hakaza ubutumwa bwiza bune nk'uko muri Matayo kugeza muri Yohana, ndetse hakaza ibyakozwe n'intumwa, iby'intumwa zakoze, inzandiko z'intumwa, uhereye ku byakozwe n'intumwa nyine ukagenda ukageza ku rwandiko rwa Yuda, ndetse bakavuga n'umugabane w'ubuhanuzi ari wo w'ibyahishuwe. Ibyo ngibyo ni imigabane igize Bibiliya. Ariko kandi igitabo cya Daniyeli kijya kigishwaho impaka ku byerekeye umugabane kigomba gushyirwamo. Reka nguhe amakuru ku byerekeye Bibiliya abayuda bakoresha. Ndagira ngo mbwire ko abayuda batizera Yesu, bityo rero umugabane biringira yuko ari ibyanditswe byera ni umugabane w'isezerano rya kera, biriya bitabo 39 dufite, ndetse bo ntabwo bigabanije ari 39, hari ibigiye bifatanye, ku buryo niba nibuka neza ari ibitabo 21, ariko imigabane yose irimo nk'uko tuyifite mu isezerano rya kera muri Bibiliya yacu. Bibiliya y'abayuda yitwa Tenach, igabanijemo ibice bitatu. Igice cya mbere ni igice cy'amategeko, igice cya kabiri kikaba igice cy'abahanuzi, naho igice cya gatatu ni igice cy'inyandiko. Nuko nguko Tenach igabanijwemo. Igitabo cya Daniyeli rero gishyirwa muri iki gice cy'inyandiko, igice cyitwa Ketubim. Ketubim ni igice cy'inyandiko kigize Bibiliya y'Abayahudi yitwa Tenach. Muri Bibiliya y'Abakristo iyi ngiyi dufite njye nawe, yo ntabwo igitabo cya Daniyeli gishyirwa mu mugabane w'inyandiko, oya ntabwo ari mu migabane y'amateka, ahubwo igitabo cya Daniyeli kibarirwa mu gice cy'abahanuzi bakuru, kubera ko abahanuzi babagabanijemo imigabane ibiri, abahanuzi batoya n'abahanuzi bakuru. Kandi hari umwanditsi uzwi cyane w'umuyuda uzwi witwa Josephus, abize teoloji bamuzi neza. Josephus nawe ashyira igitabo cya Daniyeli muri uyu mugabane wa kabiri wa Bibiliya w'abayuda, ari wo w'abahanuzi. Nuko wabisobanuye, ni ukubera iki se Daniyeli agashyirwa mu bahanuzi ahubwo agashyirwa muri Ketubim muri Bibiliya y'Abayahudi? Impamvu batanga ni uko atigeze yitwa umuhanuzi. Daniyeli ntabwo yigeze yitwa umuhanuzi burya. Tumuzi nk'umupremier ministre w'ubwami bwa Babuloni, tumuzi nk'umunyabwenge wabaye mu banyabwenge b'i Babuloni, ntabwo tumuzi nk'umuhanuzi. Umuhanuzi mu Giheburayo babita nabi. Ntabwo Daniyeli yigeze yitwa nabi, ahubwo yafatwaga nka Karosi, Hozen, ndetse n'umunyabwenge, bisobanuye Hakamu mu rurimi rw'Igiheburayo. Ashyirwa ari mu mugabane umwe n'uwa Zaburi, nubwo Dawidi nawe wayanditse nawe yitwa umuhanuzi, ariko Zaburi nawe ni igitabo cy'inyandiko, ni igitabo cy'umuhanga, umuririmbyi. Nuko nguko nawe ni umuhanuzi, kubera ko Yesu yaravuze ati nimugende murebe ibyanuwe muri Zaburi mumenye ibyerekeye urupfu rwanjye no gucungurwa kwa muntu. Ariko ntabwo Zaburi yitwa umuhanuzi, ntabwo ashyirwa mu mugabane w'abahanuzi. Nuko rero abayuda babisobanura ko na Daniyeli akwiye gufatwa mu mugabane umwe na Dawidi. Ikindi kibazo kijya kivuka ni indimi iki gitabo cyanditswemo. Burya iki gitabo cyanditswe mu ndimi zirenga rumwe, Icyarameya ndetse n'Igiheburayo, nizo ndimi ebyiri iki gitabo cya Daniyeli cyanditsemo. Igiheburayo cyakoreshejwe mu gice cya mbere kugeza igice cya kabiri umurongo wa 4, umugabane ubanza w'umurongo wa 4. Uhereye mu gice cya mbere umurongo wa mbere ugakomeza ukageza mu gice cya kabiri umurongo wa 4, umugabane wacu ubanza, byanditswe mu Giheburayo. Ndetse urongera ukagenda ukajya mu gice cya 8
gukomeza ukarangiza igice cyose nacyo ni igiheburayo, maze kandi kikongera kikandikwa mu cyarameya. Iyo utangiriye kuri wa murongo wa kabiri, umugabane wayo wa kabiri, umugabane wa B, ukagenda ukageza mu gice cya karindwi umurongo wa 28, ibi byo byanditswe mu cyarameya. Mbese icyarameya ni igiki? Mu gihe cya Daniel icyarameya rwa rurimi rusanzwe rwakoreshwaga mu itumanaho ku Bashuri, Abanyababuloni ndetse n'Abaperesi, nibo bari bakomeye icyo gihe. Nuko rero muri Bibiliya icyarameya cyakoreshejwe nanone muri Ezira igice cya 4 umurongo wa 8 kugeza igice cya 6 umurongo wa 18, uriya mugabane w'igitabo cya Ezira nawo wanditse mu cyarameya, ndetse n'igice cya 4 guhera ku murongo wa 12 kugeza 26 byanditse mu cyarameya, ndetse yewe na Yeremiya igice cya 10 umurongo wa 11 byanditse mu rurimi rw'icyarameya. Abize teoloji mu bisobanukiwe kundusha, mugende mu bisuzume. None se kubera iki Daniel yanditse umugabane w'igice kimwe w'igitabo cye mu rurimi rw'amahanga akarwandika mu cyarameya kandi yari umuheburayo? Impamvu ni iki? Ni iyi: bamwe bakoresha impamvu berekana yuko igitabo cya Daniel cyanditswe hanyuma, bakavuga bati cyanditswe nyine mu kinyejana cya 2, nyamara birengagiza ikintu cy'ingenzi yuko ururimi rw'icyarameya rwari rusange mu kinyejana cya 6 mbere ya Kristo, bihabanye n'igihe cy'Abamakabe bavuga yuko cyanditswemo mu 166 mbere ya Kristo. Kubera ko iki gihe cyo ntabwo ari icyarameya cyari kigezweho, ahubwo hari hagezeho ururimi rw'ikigereki mu gukoreshwa n'abantu benshi. Ntabwo rero ubutumwa bwa Daniel bwari bugenewe Abayuda gusa, tubizirikane, ahubwo bwarebaga n'ayandi mahanga. Ibikorwa Imana yakoraga tuzabireba neza. Uriya mugabane wanditse mu cyarameya ni umugabane ugaragariza isi yose ko Imana ifite ububasha n'ubushobozi. Yari ikwiye kwandikwa rero mu rurimi abantu benshi bumva. Icyarameya ni rwo rwa rurimi twavuga ko ari mpuzamahanga, mbese nk'uko icyongereza kiri mu gihe cyacu. Birazwi neza ko uwize wese mu gihe cyacu asobanukiwe cyangwa se afite ubumenyi ku cyongereza. No mu gihe cya Daniel rero nuko byari bimeze. Uwageze mu ishuri mu politike mpuzamahanga hakoreshwaga ururimi rw'icyarameya. Uyu mugabane wacyo rero ugereye ku gice cya 2 kugeza ku gice cya 7, yaba umugiriki, yaba umunyababuloni, yaba umuyuda, muri icyo gihe ndetse n'icyakurikiyeho yabashaga gusoma ubutumwa bwa Daniel bwarebaga isi yose. Ibi bitujyana ku migabane igize igitabo cya Daniel. Uyu munsi wihangane, ndi mu mateka, ntabwo ntinda muri Bibiliya ngo ndagira ngo mubwire amateka, kandi burya nkunda amateka kuko ambwira ibyabaye kera maze nkasobanukirwa n'impamvu y'ibiriho. Amateka mbese aratubwira iki? Imigabane igize iki gitabo cya Daniel nayo reka twongere tuyitekerezeho. Hari uburyo bwinshi mu kugabanya igitabo cya Daniel, ariko uburyo bwakoreshejwe cyane kurusha ubundi ni uburyo bubiri. Uburyo bwa mbere ni uburyo bukigabanyamo, bukakigabanyamo imigabane ibiri, maze umugabane umwe ukitwa umugabane ubara inkuru, uhereye mu gice cya mbere ukageza mu gice cya 6, bifatwa ko ari umugabane ubara inkuru y'ibyabaye kuri Daniel na bagenzi be bari Babuloni, ubwami bw'Abanyababuloni n'Abaperesi. Na umugabane w'amateka. Mu gihe umugabane wa kabiri ugizwe n'igice cya 2 kugeza ku gice cya 12 havugwa amayerekwa ya gihanuzi Daniel yahawe. Nuko abambere babigabanya, kandi ni iby'ingenzi rwose, kandi tuzabona ko ari iby'agaciro gakomeye. Aba kabiri bagabanya iki gitabo cya Daniel bagendeye ku ndimi cyanditswemo, nari maze kubivuga. Bakabona umugabane w'icyarameya ari umugabane ureba isi yose n'amoko yose, kugira ngo amahanga yose asobanukirwe no gukora kw'Imana, mu gihe umugabane w'igiheburayo ari umugabane ugenewe by'umwihariko ishyanga ry'Abayuda, ubwoko bw'Imana ngo basobanukirwe no gukora kwa Satani arwanya ubwoko bw'Imana. Ibi nabyo bifite agaciro gakomeye, tuzabibona yuko ari iby'agaciro gakomeye. Ikindi, hari inyandiko zongewe ku gitabo cya Daniel. Iki cyo ndagira ngo tukiteho cyane. Hari inyandiko zongewe ku gitabo cya Daniel. Inyandiko z'ikigiriki zikubiyemo inyongera itari ntoya ku gitabo cya Daniel,
nk'uko tubibona muri Bibiliya ntagatifu nigeze kuvugaho ikoreshwa na Kiliziya Gatolika. Bibiliya ntagatifu yitwa Vulgate ikoresha, ifite igitabo cya Daniel gifite ibice biruta kure ibya Bibiliya y'Abaporotesitanti Septuagint ugereranije n'ibyo bitabo byombi. Kubera iki? Kubera yuko Abakatolike, Bibiliya ntagatifu y'Abakatolike, hari ibindi bitabo n'ubundi bifite byinshi byanditswe muri icyo gihe cy'Abagiriki, muri icyo gihe cy'Abamakabe. Erega harimo n'igitabo cyitwa Abamakabe nyine. Babona yuko Bibiliya yari icyandika umugabane w'isezerano rya kera, mu gihe Abaporotesitanti bemera yuko ibitabo by'isezerano rya kera byamaze kwandikwa kera mbere gato, mu myaka 400 mbere y'uko Kristo avuka. Umwanditsi wa nyuma wanditse igitabo cya Bibiliya akaba ari Maraki. Igitabo cya Maraki kikaba aricyo cyabaye iherezo ryo kuzinga ibitabo bitagatifu, kanoni y'Abayuda. Ariko Abakatolike, Kiliziya Gatolika yo yemera yuko hakomeje kwandikwa n'ibintu. Mu gitabo cya Daniel rero, reka bariho twitindira, uzasanga hari indirimbo y'abana batagatifu batatu. Uzagisome, ni igice kiyongera ku gice cya 3 cy'igitabo dusanga muri Bibiliya y'Abaporotesitanti. Biriya byabaye kuri Saduraka, Meshake na Abedenego batujugunywa mu nyanja y'umuriro, mu itanura ry'umuriro. Bibiliya ntagatifu yongeraho ko hari indirimbo baririmbye. Iyo ndirimbo ikaba yariyongeweho. Ikindi kandi tubwirwa iby'amateka ya Suzana, tukiga iby'uwitwa Beri, tugasangamo ibya Beri n'ikiyoka. Izi ni inkuru z'inyongera tubona muri Bibiliya y'Abaporotesitanti, no ya Kiliziya Gatolika. Ni inkuru z'inyongera, ntabwo tuzisanga muri Bibiliya y'Abaporotesitanti rwose. Iri sengesho rya Azariya se n'indirimbo y'abana batatu ivuga iki? Ikubiyemo isengesho n'ibisingizo bya bagenzi ba Daniel batatu, nk'uko umaze kubivuga, basingije ubwo bari bamaze kuva mu itanura ry'umuriro ugurumana muri Daniel igice cya 3. Kandi inkuru ya Suzana ni inkuru y'umugore ngo warinzwe na Daniel, wahuye n'ikigeragezo cyo gushaka gusambanwa n'abacamanza babiri. Abo baciriwe urubanza hakurikijwe amategeko ya Mose. Iyo ni inkuru nayo itemerwa na Bibiliya y'Abayuda ndetse na Bibiliya y'Abaporotesitanti. Kandi Beri n'ikiyoka byo bifite inkuru 3. Inkuru ya mbere nuko ya Daniel yashenye igishushanyo cya Beri, maze kandi akica ikiyoka, kandi agaburira n'umuhanuzi Habakuki igihe yari mu rwobo rw'intare mu gihe cy'iminsi 6 muri Daniel igice cya 6. Ngo Daniel yagaburiwe n'umuhanuzi Habakuki mu gihe cy'iminsi 6 muri Daniel igice cya 6. Oya, ibi nabyo tuzabona ko ari inyongera kubera ko bivuguruzanya n'ibyabanje kuvuga. Izi nkuru zose rero zararetswe kuko zagaragaye ko atari umugabane nyawo w'igitabo cya Daniel, ahubwo ari ibyongeweho hanyuma. Izi rero ni intambara igitabo cya Daniel cyagiye kirwana nazo, kandi ni intambara zo kwitabwaho kugeza mu kinyejana cya 3 nabivuze nyuma ya Kristo, kuri wa mugabo witwa Perufiri, umwe mu bakurikiye inyigisho z'ubucurabwenge zishingiye kuri Plato. Yari umuntu neoplatonist zariho muri icyo gihe, akaba n'umunyeshuri w'ubucurabwenge wa Plotinus. Yanditse imizingo y'ibitabo igera kuri 15, kandi yose igamije kurwanya imyizere ya Gikristo. We yari umuhakanamana, cyane cyane arwanya ubukristo. Icyakora inyandiko ze ntabwo zikiboneka, kuko inyandiko zo muri kinyagirejana cya 2 n'icya 3 ziboneka gake rwose, uretse gusa ibyo tubwirwa n'umwanditsi Jerome yifashishije yandika mu gitabo cye asobanura ubuhanuzi bwa Daniel. Uyu Jerome se yanditse ate ku bijyanye na Porufiri? Yaranditse ati Porufiri yanditse igitabo cye cya 12 arwanya igitabo cya Daniel. Tumaze kubona ko yanditse imizingo 15 irwanya ubukristo. Igitabo cya 12 rero yanditse Porufiri cyari kigendereye kurwanya igitabo cya Daniel. Icya mbere ahakana ko cyanditswe n'uwo cyitirirwa. Ntabwo yemera yuko cyanditswe na Daniel, ahubwo ko cyanditswe n'umuntu wiberaga i Buyuda mu gihe cya Antiochus wahimbwe Antiochus Epiphanes. Nuko nguko wabibona ko yanditswe mu gihe cya Antiochus. Uyu ni umwami w'Abagiriki, tuzamugaruka igihe tuzatwiga igice cya 7 gukomeza. Yarashimangiye ati Daniel ntabwo yavuze ibizaba, ahubwo yabaze inkuru z'ibyabaye. Nuko nguko Porufiri we yabisobanuye kugira ngo arwanye igitabo cya Daniel,
kandi ibyo yavuze byose kugeza ku gihe cya Antiyokusi bihamanya neza n'umwimerere w'amateka, aho nta kintu na kimwe cyamusobye ngo kigaragare ko ari ifuti. Bivuze ko atari kuba azi neza gutyo ahazaza. Porufiri ntabwo yemera yuko abantu b'Imana babasha gusobanukirwa ahazaza. Yarakomeje ati, ndashaka kubereka iki gihamya ko nta n'umwe mu bahanuzi wigeze avuga byuzuye ibyerekeye Kristo nk'uko Daniyeli yabigenje. Kandi niko koko, nuko bimeze, nta wigeze avuga ibya Yesu nk'uko Daniyeli yamuvuze. Ntabwo yavuze gusa ko yagombaga kuza, agateganyo kari rusange mu bahanuzi. Erega wibuke ko na Yesaya yamuhanuye, na Dawudi yaramuhanuye, na Mose wa kera yari yaramuhanuye. Ahubwo Daniyeli we byagenze bite? Yanatangaje igihe yagombaga kuziramo. Tuzabibona. Ibi rero Porufiro aravuga ati, bihamya ko ntabwo byatumye abahakanyi bamufata nk'uwahanuye ibizaba, ahubwo nk'ubara inkuru z'ibyabaye mu gihe cyamaze guhita. Aya ni amagambo Jerome yanditse atubwira iby'uyu mwanditsi witwa Porufiro. Izi ngingo za Porufiri zipfobya zikanahakana igitabo cya Daniyeli zongeye kuzamuka mu kinyejana cya 17 cya gihe cy'abafilozofe cyiswe Enlightenment Era, igihe cy'urumuri. Ariko nshuti z'Imana, ni igihe cy'umwijima, ntabwo ari igihe cy'urumuri. Nibwo abantu bibwiye ko ari abanyabwenge. Maze rero zimwe mu ngingo zatanzwe nk'uko zegeranijwe n'uwitwa Thomas Kepler yarandiye zigaragara hano. Iya mbere ni uko ahagana muri 200 ya Kristo abahanuzi bongeye ku bitabo by'amategeko kugira ngo babe umugabane wa Bibiliya y'Abayahudi. Ntabwo igitabo cya Daniyeli kiboneka mu byongeweho icyo gihe kugeza muri 90 nyuma ya Kristo, ubwo Bibiliya y'Abayuda yuzuzwaga. Nuko babivuga yuko Daniyeli atagaragaye muri kanoni y'Abayahudi mu myaka 200 mbere ya Kristo, ahubwo kanoni y'Abayahudi yaje kwemera Daniyeli mu myaka 90 nyuma ya Kristo. Ariko se Yesu yabayeho ryari ko amaze kutubwira ko dukwiye gusoma igitabo cya Daniyeli, kandi yarabwiraga Abayuda bari bafite n'isezerano rya kera, iyo kanoni y'Abayahudi? Aba bantu baribeshye rwose. Cya kabiri, igitabo cya Daniyeli ntabwo kigeze kigaragara mu nyandiko za Kiyahudi kugeza muri 14 mbere ya Kristo, ubwo Cyprian Oracles yakifashishaga mu nyandiko ye. Nuko babivuga yuko kidakwiye kwemerwa kubera ko hari umuntu cyaje hanyuma. Jesus Ben Sirach ahagana muri 190 mbere ya Kristo, nawe yakoze urutonde rw'abagabo bakomeye mu mateka y'Ubuyuda. Ariko muri ayo mazina yose ntabwo Daniyeli yigeze aboneka nk'umugabo ukomeye mu mateka y'Ubuyuda. Ibyo nabyo abafilozofe mu kinyejana cya 17 babiheraho bavuga bati, Daniyeli ntabwo ari igitabo cyo kwiringirwa. Kandi amagambo yatiwe mu ndimi z'i Babuloni, Ubuperesi n'Ikigiriki aboneka mu gitabo cya Daniyeli, nayo agaragaza yuko icyo gitabo kitanditswe icyo gihe. Yeremiya agaragazwa nk'umuhanuzi nk'uko umwanditsi amwifashisha yandika. Bityo rero umuntu wanditse igitabo yacyanditse hanyuma, ahubwo yifashisha ubuhanuzi bwa Yeremiya. Mu gihe cya Yeremiya ari cyo gihe cya Nebukadinezari, Abakaldaya bari ishyanga cyangwa se abantu. Mu gihe mu gitabo cya Daniyeli ho bafatwa nk'abakonikoni, abapfumu n'abacumu. Ibyo byose ni ibitekerezo by'abafilozofe. Ni ibitekerezo byinshi, ahari ndaza kuguha link ugenda ubirebe. Ariko ibitekerezo byose biragenda bikarema impamvu 6 zihakana igitabo cya Daniyeli kuri aba bahakana ububasha bwa Bibiliya. Impamvu ya mbere itangwa ni iyi: ni ukudafatwa nk'inyandiko yera. Ntabwo bemera iki gitabo nk'igitabo cyera. Kuba Daniyeli ashyirwa mu cyiciro cya 3 cy'ibyanditswe by'Abaheburayo no kuba atabarirwa mu bahanuzi, si uko iki gitabo cyanditswe nyuma y'uko barangije kwegeranya ibyo bitabo. Nicyo nanjye nshaka kuvuga uyu munsi. Ntabwo bagifata nk'inyandiko zera, ariko kandi impamvu batanga y'uko umugabane Daniyeli ashyirwamo mu gitabo muri kanoni y'Abayuda na kanoni ya Bibiliya y'Abakristo bihabanye, ntabwo ibyo ari byo shingiro byatwemeza yuko iki gitabo atari cyo kwizera. Daniyeli yafashwe nk'umugabo w'umunyabwenge kuruta uko yafashwe nk'umuhanuzi nyine, hashingiwe ku kuba yarabaye umutware mukuru, minisitiri w'intebe, haba mu bwami bwa Babuloni ndetse n'ubwa Medi n'Abaperesi. Iyi mpamvu irumvikana ku Bayuda
ko bamufata nk'umuntu utwara ukomeye kandi w'umunyabwenge kuruta uko bamushyira mu mugabane w'abahanuzi. Ntabwo yigeze yitwa umuhanuzi mu gitabo cye, oya, ntabwo tubona izina yiyita ko ari umuhanuzi, kandi ntiyigeze abwiriza abantu nk'uko abandi bahanuzi batangaga ubuhanuzi buri classique twabonaga babikora. Yona yabwirije n'intumwa, Yesaya yabwirizaga ubwoko bw'Imana bwo mu Buyuda na Isirayeli, ariko ntabwo Daniel yigeze ahabwa inshingano yo kujya kubwiriza. Bityo rero abayuda bafite impamvu yo kuba bawushyira mu mugabane utandukanye n'uwo bashyiramo Yesaya, ariko kandi Imana ishimwe ko nawe bamwemera ko ari igitabo gitagatifu, babyemera ko ari igitabo gikwiye gushyirwa muri kanoni yabo. Ntabwo yigeze yitwa umuhanuzi mu gitabo cye, ntiyigeze abwiriza abantu nk'abandi bahanuzi. Amagambo ye ashyirwa mu mwanya umwe na Zaburi, ibyo ku ngoma, Ezira, Nehemiya n'imigani, kandi ibyo bitabo byose bifatwa nk'ibyahumetswe, ntabwo ari ibitabo bitahumetswe. Rero iyi mpamvu batanga bahakana ibyanditswe byera byo mu isezerano rya kera, igitabo cya 27 cyitwa Daniyeli, irapfuye kuko ni umugabane wa kanoni y'Abaheburayo, ni igitabo cyahumetswe. Nanone kandi Daniyeli agaragara mu gitabo cya Ezekiyeli inshuro 3. Ezekiyeli aramuhamya. Twamaze kubona isano hagati ya Daniyeli n'abandi bahanuzi. Genda usome igice cya 14 umurongo wa 14 ndetse n'uwa 20 ndetse n'igice cya 28 umurongo wa 3, bazakubwiramo Daniyeli. Ezekiyeli atanga Daniyeli. Imana irahira ati naho igihugu cyaba kirimo Daniyeli, kirimo Yobu n'undi mugabo ntibuka, gukiranuka kwabo kwakiza ubwabo bugingo. Ezekiyeli ahamya Daniyeli nk'umukiranutsi w'Imana. Daniyeli na Ezekiyeli babayeho mu gihe kimwe. Muri 605 ubwo Daniyeli yajyanwaga bunyago i Babuloni, Ezekiyeli afite imyaka 22 nabivuze. Igihe yagaragazaga izina rya Daniyeli mu gice cya 14 n'icya 28, Daniyeli yamaze kugera mu bwami bwa Nebukadinezari nka minisitiri w'intebe, kandi yari umwe mu batware bakomeye bazwi mu rwego rw'isi, kubera ko isi y'icyo gihe yategekwaga n'ubwami bwa Babuloni nyine. Igihe Yesu yari ku musozi wa Elayono, iki cyo ndongera ngishimangire mu izina rya Yesu, yahamagariye abari bamuteze amatwi kwita ku butumwa buboneka mu gitabo cya Daniyeli. Matayo igice cya 24 umurongo wa 15 nahasomye. Yesu yita Daniyeli umuhanuzi. Yesu yita Daniyeli umuhanuzi, inshuti y'Imana, kandi ahamya iki gitabo cy'umugabane w'ibyanditswe byera ko ari igitabo gikwiriye kuba consacred, ni igitabo gikwiriye gusomwa n'abantu b'Imana. Impamvu irapfuye yuko igitabo cya Daniyeli cyaba kitarahumetswe n'Imana. Ikindi bavuga ni uko batemera ubuhanuzi bwagutse. Ubuhanuzi bwagutse bukibonekamo. Twabonye ko kwikubitiro Porofili atanga hakana igitabo cya Daniyeli, ni uko avuga ko ubuhanuzi bukirimo budashoboka. Umuntu atabasha kurondora ibyavuzwe bizabaho mu gihe kiri imbere nk'uko Daniyeli yabivuze. Ariko iyi mpamvu nayo irapfuye. Ubuhanuzi bukirimo agaragaza ko budashoboka, maze bikajyana no guhakana imbaraga ndengakamere y'imikorere y'Imana. Iyi niyo mpamvu igitabo cya Daniyeli cyarwanijwe bikomeye. Kubabona rero ko Imana izi byose, kuba yavuga ibitarabaho ntabwo bibabera inzaduka kuri bo. Oya, niyo yihamye iti mpera mu itangiro nkavuga iherezo, mpera no mu bihe bya kera nkavuga ibitarakorwa. Iri somo twararibonye n'ubundi. Ntabwo iki gitabo bagihakana nanone bashingiye ku gihe cyandikiwe, maze nubwo igitabo gihakana bashingiye ku gihe cyandikiwe, maze bakakigaragaza nk'icyanditswe mu kinyejana cya 2 ya Kristo, bakomeza kugongwa no kuzura ko ubuhanuzi bukibonekamo. Hari ubundi buhanuzi bukomeza gusohora. None se Daniyeli ntabwo yahanuye ukwezi n'umwaka Mesiya yagombaga gupfiramo, ndetse no kurimbuka kwa Yerusalemu n'urusengero rwaje gusenywa muri 70 nyuma ya Kristo. None se ibi nabyo ko bibaye ubuhanuzi kuri bo, niba byaranditswe mu mwaka wa 136 mbere ya Kristo, baracyagongwa n'uko bikiri ubuhanuzi atari amateka yamaze gusohora. Abahanuzi bahanuye ibyako gakiza, barondora iby'ubuntu mwari mugiye kuzahabwa, babishimikiriye. Iri ni isomo riboneka mu rwa mbere rwa Petero igice cya 10 umurongo wa 12, no igice cya mbere umurongo wa 10 kugeza wa 12. Umwanditsi arandika ati abahanuzi bahanuye ibyako gakiza, barondora iby'ubuntu mwari mugiye kuzahabwa babishimikiriye, barondora igihe cyari cyo n'ibimenyetso byacyo byerekanwaga n'umwuka wa Kristo wari muri bo, agahamya imibabaro ya Kristo itari yaba n'ubwiza bw'uburyo bwinshi bwari bugiye kuyiheruka,
kandi bahishurirwa yuko batabyiyerekewe ahubwo ari mwe babyerekewe. Ubu ni ubuhamya bw'umugaragu w'Imana Petero ahamiriza abantu b'Imana. None se hari undi muhanuzi wo mu byanditswe byera wakuzuza ibi bivuzwe na Petero nk'uko Daniyeli abyuzuza? Kuko Daniyeli niwe uhanura iby'ako gakiza, akarondora iby'ubuntu twari tugiye kuzahabwa babishimikiriye, kandi arondora igihe icyo ari cyo n'ibimenyetso byacyo. Burya nshuti y'Imana, nta wundi wavuze iby'igihe Kristo yagombaga kuziramo uretse Daniyeli. Kutemera ubuhanuzi bwagutse rero nabyo ino mpamvu irapfuye imbere y'Imana n'abakunda Bibiliya. Indi mpamvu ya gatatu ni uko utemera ibitangaza. Ntabwo aba bantu bemera ibitangaza, kandi niba igitabo cya Daniyeli kitemerwa kubw'ibitangaza bikibonekamo, nk'abahungu batatu mu itanura ry'umuriro ugurumana, ikiganza cyandika ku rusika muri Daniyeli igice cya 5, Daniyeli mu rwobo rw'intare mu gice cya 6, ndetse no kuboneka kw'abamarayika kuvugwa mu mayerekwa Daniyeli yagize. Ubwo ntabwo ari igitabo cya Daniyeli kitakwemerwa gusa, ahubwo ni Bibiliya yose, kuko birayigaragaza Imana ikora mu buryo ndengakamere. N'ubundi birajyana kuri ya ngingo yo kudashyigikira iby'imikorere ndengakamere idasobanurwa n'ubumenyi, siyansi iranga Imana yacu. Imana yacu ni beyond the science. Ntabwo twasobanuza iby'Imana siyansi. Rero igihe dushaka kwisobanuza siyansi ntabwo twabyumva rwose. Indi mpamvu ya kane ni ibibazo by'inyandiko. Bajya batanga ibibazo by'inyandiko. Abanyura igitabo cya Daniyeli bongera gushingira ku kuba kigabanije n'imigabane wanditse mu Binyarameya n'ubundi wanditse mu Giheburayo, twabibonye. Maze bagahera ko bavuga yuko ari inyandiko yanditswe hanyuma. Abacapyi bayo bakaba barahindaguye. Ariko Robert Dick Wilson wabayeho ejo bundi mu cya 958 cya 956 cya 930, uyu akaba ari impuguke mu Cyarameya, avuga aya magambo kuri uriya mugabane wanditse mu Cyarameya w'igitabo cya Daniyeli. Uyu nguyu muhanga mu Cyarameya yarahamije ati, turahamenya rero yuko ibyanditswe mu Cyarameya muri Daniyeli bihamanya n'imyandikire yemewe ijyanye na orthography, ikomora jambo, terminology n'imiremerwe, syntax y'ururimi rw'Icyarameya cyakoreshejwe mu nyandiko zo mu cyerekezo cy'amajyaruguru zo mu kinyejana cya 9, icya 8, icya 7, ndetse n'izo muri Egypt papiri yo mu kinyejana cya 5 mbere ya Kristo. Uyu nguyu we yaragiye acukumbura, ni impuguke mu by'ururimi rw'Icyarameya, arahama yuko rwose bagendeye kuri ubu buryo abizi indimi n'ubuvanganzo babasha gusobanura iby'ururimi n'ikomora jambo n'ibindi bihamanya neza n'urwo rurimi rwo muri cyo. Kandi amagambo ya Daniyeli avanze n'Igiheburayo, Ikinyebabuloni n'ayo mu Buperesi ahuye n'aya papiri yo mu kinyejana cya 5 mbere ya Kristo. Imana ishimwe ko yatanze ubwenge abantu bakajya gucukumbura bagasobanukirwa n'iby'izi ndimi za kera zamaze gupfa. Mpamvu ya gatandatu ni ibibazo bishingiye ku rurimi. Ibibazo bishingiye ku rurimi, hariya twari turi kwirebera ikibonezamvugo uko cyubakitse n'amakosa y'inyandiko, ariko hari n'ibibazo by'ururimi nyine. Kuba iki gitabo kibonekamo amagambo amwe y'Ikigiriki n'Igiperesi nabyo byagiye bitangwa nk'impamvu yo gushingiraho berekana ko cyanditswe hanyuma. Nyamara izo mpaka zivuga ko ayo magambo atari gikwira mu ndimi z'Abashuri n'Abanyababuloni, maze zikemeza ko igitabo cya Daniyeli cyanditswe mu gihe cy'Abamakabe. Iyo mpamvu nayo ntabwo kugeza ubu igifite ireme, biturutse ku buvumbuzi bw'ibisigazwa byo mu butaka, ya archaeology navuze. Imyaka 100 mbere ya Daniyeli, Abagereki bakoraga nk'abacanshuro, mercenaries mu ngabo z'Abashuri mu gihe cy'umutware witwaga Azaradoni muri 683 mbere ya Kristo, ndetse no muri Babuloni mu ngabo za Nebukadinezari harimo abantu bitwa abacanshuro, mercenaries. Izi ni ingabo ziza kurwana zikorera amafaranga. Sinzi niba n'uyu munsi bikibaho, ariko byahozeho muri icyo gihe. Abo bacanshuro bavaga mu bihugu bitandukanye harimo n'Ubugiriki, bazanaga nyine indimi zabo, bigatuma baho amazina y'amatirano. Uyu munsi ntabwo bivuga ngo nambaye ishati. Burya ishati ntabwo ari Ikinyarwanda, ni shirt. Shirt ni Icyongereza, ntabwo ari Ikinyarwanda. Burya isahani ntabwo ari Igiswahili se. Sahani
n'andi magambo tugenda dutira kandi akemerwa mu rurimi rwacu bwite. Ubuperesi nibwo bwaje gukurikirwa na Babuloni. Ntabwo bitangaje ko Daniel yaba yaragize amagambo y'amatirano yo mu giperesi yinjiza mu nyandiko ze, kandi Daniel yari minisitiri w'intebe muri ubwo bwami. Daniel rero yumvaga kandi agakoresha neza urwo rurimi. Itumanaho mu by'imibanire y'ibihugu, diplomasi n'iby'ubukungu hagati y'Abamedi n'Abaperesi ndetse n'Abanyababuloni byatumaga habaho gutizanya amagambo amwe n'amwe, maze akava ku muco umwe akaba rusange. Ibi nabyo birasobanutse ku munyabwenge, keretse uwakwigira injiji gusa kugira ngo abone impamvu zo gushingaho gushidikanyaho. Impamvu ya gatandatu ariyo dusorezaho ni ukudahuza n'amateka. Bavuga yuko hari ibidahuye n'amateka. Kudahuza n'amateka gute? Ni indi mpamvu ishingirwaho ifasha abahinyurije igitabo cya Daniel bahera ko bakibasira. Bemeza ko igitabo cya Daniel cyanditswe mu kinyejana cya kabiri kubera ko amateka y'Ababuloni n'Abaperesi harimo ayo kidahuza nayo mu gihe cya nyuma y'urupfu rwa Alexandre Mukuru yarushaho gutomora. Bakavuga bati ayo mateka ntabwo yasobanuwe neza nk'uko twe tuyabona ubu ngubu. Nyamara ibi birego ntibigifite ukuri, nabyo byamaze guteshwa agaciro kubera ko dufite ingero ebyiri zivuguruza ibiregwa igitabo cya Daniel bahereye ku mateka. Ikirego cya mbere muri Daniel igice cya 5 tubwirwa Belushazari nk'umwami w'i Babuloni. Ibi byagiye binengwa cyane n'impaka zigibwa ku gitabo cya Daniel. Bakavuga bati ntabwo Belushazari we wari umwami w'i Babuloni muri kiriya gihe cyo muri 539, ariko ubuvumbuzi bw'ibisigazwa byo mu butaka bwahamije ko aya makuru ari ay'ukuri, ko burya Belushazari yari we mwami w'i Babuloni muri kiriya gihe. Abahanga mu by'amateka y'isi bavuga ko Nabonidus nk'umwami w'i Babuloni muri kiriya gihe yari umwami w'i Babuloni nyine, naho Daniel akavuga ko Belushazari ari we wari umwami wa Babuloni. Urumva ko bigiye kunyuranya n'amateka, maze bikaboneka nk'ikosa rihamya ko cyanditswe hanyuma. Ibi byaje guhinduka ubwo bavumbaga ibyo ku ngoma ya Nabonidus. Uyu mugabo witwa Henry Rawson yavumbuye umutemeri Cyrus Cylinder uri hamwe n'inyandiko mu ruzi rwa Ufurate ivanaho urujijo rwerekana umwami w'i Babuloni wari. Icyo gihe tubwirwa yuko ubwo buvumbuzi bwaje kugaragaza ko hariho abami babiri ba Babuloni mu gihe cya Daniel, umwana na se. Amateka ye y'Abanyarwanda nabo turabizi ko hari igihe cyabayeho umwana agategekana na se, cyo bita co-regnant cyangwa se co-regent. Nabonidus rero yari umwami, akaba yari amaze igihe kinini cye muri Arabiya. Igihe Abaperesi bateraga umurwa muri 539 mbere ya Kristo, Belushazari yarishwe. Nabonidus we yarafashwe ntiyicwa, ahubwo ahabwa ubuhungiro. Ibi bisobanuka neza muri Daniel igice cya 5:29, aho Daniel yasezeraniwe kugira umutware wa gatatu. Imana ishimwe ko ijambo ryayo ubwaryo ryisobanura. Genda usome ku murongo wa 29. Igihe Belushazari yabonaga inyandiko, urutoki rwandika ku rusika inyandiko yashobeye abari aho bose, maze Belushazari abwira Daniel igihe yari amaze kuza, aravuga ati nsobanurira ino nyandiko, ndakugira umutware wa gatatu mu bwami bwanjye. Kubera iki se yamugize umutware wa gatatu? Nuko yagombaga kubanzirizwa na Belushazari, kuko umutware wa mbere w'ubwami bwa Babuloni yitwaga Nabonidus, papa wa Belushazari, maze umutware wa kabiri w'ubwo bwami akitwa Belushazari, wamutegekeraga icyo gihugu cy'i Babuloni, dore ko nyine ubwami bwa Babuloni bwari bufite ibihugu byinshi butegeka. Rero Belushazari yategekaga Babuloni, maze rero Daniel asezeranirwa kugirwa umwami wa gatatu muri ubwo bwami. Bisome neza, birasobanutse kandi birahuza n'amateka. Ikindi cya kabiri cyagiye kigibwaho impaka ni uko Ashepenazi mu gice cya mbere umurongo wa 3 cy'igitabo cya Daniel agaragazwa nk'umutware w'inkoni. Impaka zavugaga yuko uyu muntu witwa Ashepenazi nawe atigeze abaho. Amateka y'ubwami bwa Babuloni, abahanga biga amateka bavuga ngo uno mugabo ntabwo yigeze abaho. Nanone ubuvumbuzi bwagaragaye bwemeza yuko igitabo cya Daniel ari icy'ukuri. Izina Ashepenazi ryaje kuboneka mu matongo yo muri Babuloni ya kera, ubu rikaba ribarizwa mu nzu ndangamurage y'i Berlin mu Budage.
abantu bavanirwaho urujijo muri ubwo buryo. Rero rifite aya magambo avuga ngo Ashipenaze, umutware w'inkone mu gihe cya Nebukadinezari. Mbese ntabwo bije kuvanaho urwikekwe. Nshuti z'Imana, ukwiriye kwita kuri iki gitabo, ukwiye kwita ku buhanuzi bw'iki gitabo kandi ukabwemera ko ari ukuri. Imana ishimwe ko yakomeje kurengera iki gitabo cyitwa Daniel. Aya mateka nari nkwiye kuyatindamo rwose. Mbese ni iyihe mpamvu ukwiye kucyitaho? Impamvu ya mbere ni inshingano yacu kumenya uguhishurwa k'ubushake bw'Imana. Nshuti y'Imana, Imana yarahishuye kandi ni ibyacu kugira ngo tujye muri iki gitabo cyitwa Daniel tumenye ubushake bw'Imana kuri twebwe. Intambara ikomeye ku ipaji ya 118 baranditse ngo iyi Imana yoherereje abantu ubutumwa bwayo bw'imbuzi zikomeye, bugatangwa nk'ubutangajwe n'abamarayika bera baguruka baringanije ijuru, isaba umuntu wese ufite ubushobozi bwo gutekereza kwita kuri ubwo butumwa. Imana igufashe inshuti y'Imana kugira ngo wite ku butumwa bwatanzwe mu gitabo cya Daniel. Kandi impamvu ya kabiri ukwiye kwita kuri iki gitabo, ni igitabo cy'umwihariko kuri igihe cyacu, ni igitabo cyahariwe abantu b'Imana mu gihe giheruka. Mbese kirihamya gito ubwacyo. Soma muri Daniel igice cya 12:9, haratubwira ngo aransubiza, uwo ni marayika usubiza Daniel. Daniel amubwira ati ibintu ndashaka kubisobanukirwa. Maze marayika asubiza Daniel ati gendere Daniel, kuko ayo magambo ahishwe kandi afatanishijwe ikimenyetso kugeza igihe cy'imperuka. Iki rero ni igitabo cy'umwihariko kuri igihe cy'imperuka. Burya ntabwo cyari kigenewe mu gihe cya Daniel, ahubwo cyari kigenewe mu gihe cyacu, kubera yuko ari byo Daniel atasobanukiwe, ariko byasezeranywe yuko ab'igihe cy'imperuka bagomba kugisobanukirwa. Ni igihe cyacu inshuti y'Imana. Kandi Daniel igice cya 12:4 haravugwa ngo nuko Daniel bumva igitabo ugifatanisha ikimenyetso kugeza igihe cy'imperuka. Igihe cy'imperuka nikigera, kino gitabo kizabumburirwa abakunda Imana n'ijambo ryayo kugira ngo basobanukirwe n'igihe basohoyemo. Mbese ntabwo dukwiye kucyitaho. Impamvu ya gatatu ahari iruta izindi ni uko inshuti yacu Yesu niyo turarikira kugisoma ikatubwira ngo jya muri Daniel. Mbese ntabwo twabibonye muri Matayo igice cya 24:15, ariko ubwo muzabona ikizira kirimbura cyahanuwe n'umuhanuzi Daniel gihagaze ahera, ubisoma byitonde. Ni igihe cyo kwemera ijwi rya Yesu rikurarika ngo ujye mu gitabo cya Daniel usobanukirwe ibyo cyavuze, kugira ngo usobanukirwe neza n'iby'isi y'imperuka. Erega Matayo igice cya 24 n'ubuhanuzi bwa Yesu bwe buvuga ibigomba kubaho mu gihe cy'imperuka. Ntabwo wabitandukanya na gato na Daniel. Kandi Yesu ni ugusaba ngo ugende ukonsirite Daniel. Imana igushoboze mu izina rya Yesu. Ndongera gusubiramo ano magambo navuze ntangira. Ndakubwira ubusobanuro bw'ijambo Daniel. Daniel risobanurwa ngo Imana ni umucamanza wanjye. Imana ni umucamanza wanjye. Ibyo bitujyana ku bundi busobanuro bw'ijambo Laodikiya. Ni itorero dusanga mu Byahishuriwe igice cya 3 uhereye ku murongo wa 14. Laodikiya ni itorero, ni umugabane w'itorero ry'Imana mu gihe giheruka. Laodikiya ryo zina ry'itorero ry'Imana ryo mu minsi iheruka, naryo risobanurwa ngo ubwoko bucirwa urubanza. Mbese bifitanye isano. Daniel, Imana ni umucamanza wanjye. Laodikiya, ubwoko bucirwa urubanza. Nuko rero nshuti y'Imana, menya iki kandi ukizirikane ku mutima wawe. Daniel ni ubwoko bw'abantu bazaba bariho mu gihe cy'urubanza mbere y'uko Yesu Kristo agaruka. Dukwiye kujya kureba uko abantu b'Imana bakwiye kubaho muri Daniel. Kandi amagambo nshaka gusorezaho, ndagira ngo mubwire uko bari babayeho bari abagabo bari kumwe n'Imana. Aba bagabo bajyanwe mu bunyage kugira ngo bagaragaze Imana nyakuri mu mahanga y'abapagani bari bagiyemo. Bagomba kuba abambasaderi b'Imana mu isi. Icyo ni cyo ubwoko bw'Imana bwo mu gihe giheruka buhamagarirwa nabo. Bagomba kugaragaza itandukaniro, banga gusenga ibigirwamana byo mu bihugu barimo, bagashikama ku kwizera kwabo, bagahesha icyubahiro Imana basengaga ariyo muremyi w'ijuru n'isi n'inyanja n'amasoko. Ni uko guhamagara kw'Imana ko mu gihe giheruka, ni ukugira ngo abantu b'Imana basobanukirwe n'uko bakwiye kuramya uko ariko, kandi ubu butumwa bwiza bw'ubwami babukwirakwize kugira ngo babe abambasaderi bahagarariye igihugu cyo mu ijuru. Ni Yesu kurarika
ngo tujyane mu gitabo cya Daniyeli. Imana ishimwe ko iri jambo naryo ryumvise, kandi Imana igutera umwete kugira ngo ubutumwa bwa none tubashe kubwumva no kubuha agaciro. Imana ihabwe icyubahiro. Reka dusenge muntu w'Imana. Mana ikomeye, ushimwe ko ijambo ryawe rihagarikiye muri aka kanya maze rigatambuka, kandi ushimwe ko waduhaye igitabo cyitwa Bibiliya, kandi igitabo cya Daniyeli ugakomeza kukirinda muri ubu buryo. Ushimirwe siyanse yaje kugihamya, kandi ushimirwe aya makuru ko natwe twayamenye, kandi ushimwe ko mbashije kuyamenyesha n'uyu nguyu. Ndagusaba Mwami kugira ngo umutima we uwugenderere, umukundishe iki gitabo mu izina rya Yesu. Reka nkurarike, ejo ngufitiye icyigisho gikomeye. Ejo tuzinjira noneho muri Daniyeli, kuko tuzatangira Daniyeli igice cya mbere. Nta magambo akomeye tugiye kwinjiramo ngo twumve ijambo ryanyu. Imana izagufashe kubana nanjye, nibyo ngusabira mu izina rya Yesu. Amen. Amen.